Ese tuyisenge nk'umuntu uhagarariye ibintu abahanzi ntago nawe bamuhisemo? Ntawe nabonye. Kandi njye nari nabwiye ari umukuni nuhitamo igisupusupu. Turaba tukubonye. Yajemo se igisupusupu? Namubonye. Yarariyo. Birasa naho we ntabwo avuga ko ari kwiyamamaza. Ati mbagira ngo mbashimire, ndabizi neza ko akazi mwashinze muzi ko ngashoboye kandi tugiye gukomerezaho. Uyu munsi ni nabwo yageze aho aravuga ati ahubwo umenye iriya tariki yo gutora itinze. Ati 15 ntabwo twayigize imbere. Ngira ngo atavuga ati nibigume gutyo bwari buke rwose yigijwe imbere. Wari uri i Musanze ku munsi w'ejo hashize, wari uri i Rubavu wakurikiranye campaign. Ndabizi ko uri umuhanga mu itangazamakuru, ukoze nka Samari guhera ku rugendo rwo kuva i Kigali mwerekezayo, umwuka wari umeze gute, byagenze gute muri rusange? Ushobora gusanga bariya bahanzi bamwe muri bo bari kwitabira biba bikorwa bagendeye kubo batumiye. Tuvuga urugero, ugasanga Melody niwe watumiwe, Bwiza kuko yakoranye indirimbo na Melody akaza nawe kuri stage. Amafaranga arimo nka Senderi hari akarere yaciye 1 million mu kwamamaza abadepita. The Choice Live. Reka rero tujye ku matora, tujye kuri campaign zirimo kuba. Umukandida wa RPF Paul Kagame ku munsi wa gatandatu yiyamamarije Musanze Busogo. Kuri iki cyumweru rero akaba yiyamamarije i Rubavu. Rero ngira ngo hari ibintu byinshi byagiye biberayo, ibyo byose kuri technique bagiye bafite amafoto, hari ari imyiteguro idasanzwe iri ku rwego rwo hejuru. Kimwe mu bintu bya trending zera arimo aranavuga ahangaha ni akantu ko kuzabavuna. Hari umufana wakavuze araseka cyane, aravuga ati ibyo ni wowe bivuze. Ati ntago ari njyewe, ati gusa icyo nakubwira wenda nawe nzaba mpari. Kandi ntago nzagutererana, urabona icyo bivuze? Tuzabavuna. Ati nzaba mpari rwose. Abo bantu rero n'ubundi baba bagerageza gusumbuwa igihugu cyacu, nta kindi twabakorera. Ariko RPF bayateguye bro. Rero ureba nk'ino foto ugahita ureba wa muvandimwe mwakiriye ahantu yiyamamarije ukuntu intebe ziba zimeze. Ntago twakiriyemo. Oya ndi kuvuga umwe muri bo. Cyakora ikipe itsinda ibitsinda bayateguye kabisa. Ariko intekereza ko ibi byose bituruka mu bikorwa, intekereza ko abanyamuryango nabo ubwabo ahubwo bavuge. Nibyo navugaga, urumva abanyamuryango ntekereza ko baterwa n'ibikorwa. So mugenzi wacu rero Mirene yari ari ahagiye habera izi gahunda zo kwiyamamaza ku mukandida wa RPF. Turamufite kuri telefone. Irene wiriwe neza? Mwiriwe neza. Amahoro Mordekayi. Kasha Makoke. Turashima Kristo. Ako mani ubu nongeye ikintu cyawe kiba kirenze ukuntu nko mu majoro mba nabonye nk'abajama bari aho muri za kampanye bari mu masho, urumva ahantu uri ukuntu we hatuje. Njyewe urumva kubera uyu mwami nakurikiye ari umutuzo nsaba kandi biba biranyuze. Komereza aho kabisa. Ninkura ndifuza kuzamera nkawe cyane cyane kutarakura. Ntabwo ndakora se ari ikinono mfite bro. Oya byo nta kinono cyangwa ihembe. Ihembe ndamera. Wari uri i Musanze ku munsi w'ejo hashize, wari uri i Rubavu wakurikiranye campaign. Ndabizi ko uri umuhanga mu itangazamakuru, ukoze nka Samari guhera ku rugendo rwo kuva i Kigali mwerekezayo, umwuka wari umeze gute, byagenze gute muri rusange? Usibye wenda icyahuriweho na benshi kivuga ko abaturage ari benshi cyane, ariko wenda icyo navuga gitangaje cyane kandi kigaragarira amaso y'ushaka kubireba wese, ni uko abaturage usibye ko bari na benshi ubwabo banezerewe no kuba baje gushyigikira umukandida wabo Paul Kagame wa RPF. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, n'abantu ubona bari banyotewe cyane kumubona nka Rubavu abaherukayo hashize igihe adaherukayo, bari excited no kumubona cyane ko wenda mereye nko muri Musanze abaturage bahageze mu masaha y'akare mu masaha saba z'ijoro, bari bamaze gukubita stade buzuye saa saba z'ijoro kandi ari buhagere izindi saa saba z'amanywa. Ubona bashaka kumubona cyane, bahera ayo masaha baririmba kugeza igihe ahagereye, baririmba babyina, ni ku zuba turi mu gihe cy'impeshyi, ariko ntibaruha. N'iyo barushye ubona batujemo, ariko akihagera ntumenye ibibaye rwose.
rero usibye nawe kuba yaranezerewe no kubabona n'ubutumwa akomeza kuba ntabwo butanye n'ubundi n'ubusanzwe asanzwe atanga mu mbwirwaruhame zitandukanye yaganira n'abaturage ariko ahanini birasa naho we ntabwo avuga ko ari kwiyamamaza ati mbagira ngo mbashimire ndabizi neza ko akazi mwashinze muzi ko ngashoboye kandi tugiye gukomerezaho uyu munsi ni nabwo yageze aho aravuga ati ahubwo umenye iriya tariki yo gutora itinze ati 15 ntabwo twayigize imbere ngira ngo atavuga ati nibigume gutyo bwari buke rwose yigijwe imbere ko wabonaga ko abantu bose bishimye ko asa n'uwifuza ko nayo tariki yigizwe imbere kubera ko hari excitement nini cyane ariko ngarutse gatoya mu gisata cyacu cy'imyidagaduro yego abahanzi urebye muri Musanze nahabonye Bruce Melody bwiza muri iyi kampanye birasa naho babaye groupe barajyana ku mastage aho bisabwa ko abo bahanzi bahamagarwa baraza bakarimba indirimbo bakoranye ye bakarimba n'iza melody nta yabwiza baririmba wabonye ariko se aririmo se kuba nta yabwiza bari kuririmba nta kuntu bitabikosa kubera ko usibye ko bafite indirimbo bakoranye ariko nimba umuhanzi ari guhabwa amahirwe yo kuririmba izindi ndirimbo ze abandi bakayahabwa nabwiza yakayahawe ntabe nk'umu backup singer wa Bruce none niba ari ikosa waba wagerageje kubaza abantu bari mu bategura icyaba kiri kubitera kuba indirimbo za bwiza zo zitavuzwa usibye no kuvuza indirimbo ze n'izina niba rihamagara arahamagara bati wa umuhanzi Bruce Melody akazana na bwiza nicyo nabashije kurumarikamo mu bijyanye na stage performances z'abahanzi ubwo rindi nandi muri Musanze ngira ngo kandi ni nabwo ibyo ariko nabibonye no kuri King James na Chris Easy wumvishe ko havugwaga Chris Easy gusa ariko agakorana na King James nubwo King James w'indirimbo ze zagiyemo ariko izina rye ntabwo ryigeze riba mention bavuga bati Chris Easy bugize gutya Chris Easy urakomeza Chris Easy aza kubigarukaho akabazo karimo ko kagaragara nuko nubwo harimo igice cy'imyidagaduro ariko ntabwo ari mu nguni zose kuko nk'aba MC abashyushya rugamba usibye wenda nko muri Musanze Brian yakozeho igice ubundi abashyushya rugamba muri rusange biragaragara ko nta bahanzi bazi mazina yabo rwose ntibayazi ni abantu wenda bakurikira ibijyanye na politiki ariko kumva ko ari bumenye ko King James ko Chris Easy ari kumwe na James kuri stage biragoye no kumuramarika biragoye ariko icyiza nuko abaturage bo barabamenya icyo ni kimwe rero muri Musanze hari hakoze nabonye bwiza mbona Bruce mbona Riderman yego mbona Riyad Ways na Ways nubwo bataririmbye gusa ikindi si uko bari kuririmba gusa indirimbo z'amatora banyuzaho bakaririmba n'izabo bamwe na bamwe ababonye amahirwe bakaziririmba uyu munsi rero rubavu nibwo anago hari hakubise huzuye ngira ngo Musanze nabo imibare baravuze ko haje abantu 350,000 abakabakaba muri abo gusa rubavu cyagaragariraga amaso ni uko barutaga bimusanze abaturage benshi bafite ingufu borogarije neza mu bijyanye n'inyinjiye n'imisohokere bisa neza niho rero King James yakoze na Knowless na Bushari Chris Easy ngira ngo nabo ngabo gusa King James we icyo yagaragaje ni uko abaturage bari bamukumbuye cyane kurusha n'abandi bose bahaciye kongera ngo hari indirimbo ze zagarutsweho zigera nko muri eshatu ganyobwe ndagutegereje umuriro watse ubu ni nawe wenyine warimbye indirimbo nyinshi mu bahanzi bageze kuri stage DJ yarinde rubavu ku Musanze yari Briane mu DJ ho biragoye nta DJ kuko stage yari kure nta mu DJ ugaragara w'izina rinini nabonye gusa yewe nta n'umwe MC mu myidagaduro nabonye nabaho ngaho muri rubavu ni nayo mpamvu kuromarika amazina y'abahanzi byabagoraga icyo cyo kiragaragara kuko kuri ama stage yego abahanzi barakenewe ariko ibijyanye no ku na protocole yabo usibye wenda ko ahanini haba hita kuri protocole y'umukandida waje kwamamazwa
ariko iyo abahanzi byo rwose irimo akantu gakabazo ngira ngo binakonzo umuzi ubutaha bakosora kubera ko nabo n'abantu babakunzwe n'abaturage ndetse bitabazwa kugira ngo bafashe mu kwidagadura kwabo. Imbere y'uko ngo harurema hari ikibazo ashaka kubaza ari akantu narimbonye ngira ngo King James nawe ubanza yarakunze taye melody asigaye ariho amazi iminsi akora imyitozo hari nawe nabonye ari fit nayo mpamvu wenda mu MC yamuyobewe arasa n'umugirigiri w'umusore nabonye ari fit rwose cyane anaheje agofero karareba inyuma kandi kasonga mbere karareba inyuma kanditseho PK ku buryo yambara umupira munini ukaba bya bindi biti bikanzu cyangwa se t-shirts kumumenya biragoye simpamya ko nawe yabagiye ubwo icyajyanye uruganda nicyo cyajyanye n'inda cyangwa ni sport arimo kwihata amugabo we ntago abura uruganda musigaranye none urwo kawunga ni ibiryo cyane kurwo ruganda rutakoraga ibyuma cyangwa imyambaro akoraga kawunga urumva rero kumbwira ko wabuze uruganda rw'ibigori ugasigaranye inda ariko se bishoboke ibyo ni sakiri ndege nta kiganiro wabonye agirana na Melody ngo yumve yuko atazongera gukemura ikibazo cy'inda nabi oya Melody arasa n'igisaza gikuze kuri King James James n'akana n'agasore k'amafiyeri rwose inzavuye abaturage bari bamukumbuye icyokoze icyo nabonye cyo uyu muhungu ahubwo agira yongera kuri imiziki ashyizemo imbaraga nimba atari icyo cyatumye anihisha kugira ngo abanze ayunduka mu buryo bwose kuko rwose yagabanyije imyaka arangije umuziki uracyafite uburyo abaturage baramuka ariko ibiro numvikana arimo bahanzi mu Rwanda bakora ibitaramo mbarwa indirimbo nke bari ku isoko dutuje ngo tw'abantu bakuru rero kuba abaturage aho barabakaba excited birumvikana ko ari ikintu cy'ingenzi. Ya reka ngwe na Rurema nawe afite ikibazo ashaka kukubaza. Irene Miro neza wongeye kwirirwa cyane n'amahoro n'amahoro mu kanya minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu mu nyiso itangazo rivuga ko hari umuntu watakarije ubuzima mu mubyigano wabereye Rubavu byagenze bite we wari utubereye kuri tele nari Maria ariko nze ngibyo ngira ngo byatangajwe nyuma twavuye kuri tele igihari nuko hari umuvundo mwinshi kandi ntabwo wabuze abaturage kuza gushyigikira umukandida wabo icyo ni kimwe icya kabiri usibye ko bari na benshi n'ababitaho cyangwa se abaganga harabatari kure nk'ubu ngubu aho narindi hari uwa fentizi waguye igihumure azize kubura umwuka kubera ko hari abantu benshi bari kubyina harimo akavumbi urumva ko kuba yahabura ubuzima byo niyo nabyo twibazaga tuvuga tuti ubu ntawe wahaburiye ubuzima ko mbona aba bantu ari benshi kandi bari gukoresha imbaraga nyinshi uno munsi wose bari kubyina ni benshi ku buryo kuba ngo nababara nkavumba ari wabo biragoye pe abenshi ni urubyiruko ibaza urubyiruko ngira ngo kuri telefone avuyeho ariko yararimo arasobanura yego avuze ko byari bimeze itangazo ngira ngo wabona ridusomera iryo wari urimo uragarukaho ni itangazo rya twongera kumushaka yego ni itangazo rya minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yavugaga ko nk'uko Irene yabivugaga n'umubare munini w'abantu bari bitabiriye campaign yo kwamamaza umukandida wa RPF ni perezida Paul Kagame n'ubundi itangazo risohotse mu masaha make ashize ubwo turi mu kiganiro bwo biraza kunyorohera wenda kuri basomera riragira riti uyu munsi kuri site yo kwiyamamarizaho ya Gisa mu murenge wa Rugerero mu karere ka Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba habaye umuvundo w'abantu ku muryango wasohokeragamo abitabiriye ibikorwa byo kwamamaza by'umuryango FPR Inkotanyi ikipe y'abaganga yari iri kuri site yakoze ibishoboka byose mugenzi wacu rene yongeye kugaruka ku murongo itangazo uraza kuri komeza wari ukirimo kumusobanurira ku bijyanye n'abantu benshi bari bahari n'umuvundo yego abantu benshi barahari rwose ngira ngo ubutaha biratanga n'umukoro wo kongera amaposta amaposta y'abita ku bantu y'abakoroje cyangwa se na RBC
kugira ngo bongere aho ahagaragara abaturage babasha ko babonera kimwe no kubegereza amazi n'ibyabafasha mu gihe cya ngombwa, kuko ni benshi cyane kandi byumvuze haruguru nimba binahari biri kure yabo cyane rwose. Ngira ngo rero tugana no ku musozo ikibazo wenda nakubaza ni ikivuga ngo ese ubu muraye mu nzira, kuko ngira ngo ejo hakurikiyeho he? Ejo hakurikiyeho Ngororero ndetse na Muhanga. Murakomerezayo mwese, bimeze bite se abahanzi bose bakoze Musanze n'abakoze Rubavu muracyari kumwe? Hari abayemerewe gutaha abandi bakaza? Sanuduha ishusho ya organization ukuntu imeze nk'umunyamakuru. Igihari namaze kubona ni uko abahanzi birumvikana bagomba kwigaburamo ibice bitandukanye kugira ngo hose bahaboneke, cyane ko ari n'umunsi umwe, bivuze ko hari abaturage already bamaze gutambika bajya iya Ngororero kugira ngo bahagerekanye baze kubona His Excellence. Kandi kuko nibyo ibi ndi kuvuga ntabwo ari ugukabya, hari abaturage bararabakinjije kugira ngo baze kubona aho bahagarara imbere. Ubwo rero nimba ari uko bimeze ku masite abiri nagiye kuba umunsi umwe, birumvikana ko amatimu yose agomba kwigabanyamo kabiri. Nk'ubu njyewe ejo nzakorera muri Muhanga, sinzajya muri Nyaruguru. Ni nakorera n'abahanzi bimeze bityo, cyane ko hari n'umubare w'abataraboneka kuri stage kandi biteganyijwe ko wenda bashobora kuza kuzabonekayo. Buri wese abagiye rero afite aho azakorera, gusa ahubwo mbi icyo bahuriraho ni uko bose bagomba kubona umukandida wabo Paul Kagame, cyane ko ari nayo mu mashusho ubona benshi bafite. Ntabwo bena cyane ko ari umuntu ukunzwe ku rundi rwego, ahubwo wenda abanyamakuru bamwe na bamwe n'abandi bantu ku mbuga nkoranyambaga hari icyo bise nk'icyuho cy'abahanzi baririmba indirimbo zijyanye n'izi gahunda, ndetse babimenyewemo cyane, bamenshoniza amazina arimo Intore Tuyisenge, Senderi ndetse na Masamba. Wowe wabonye kuba batarimo hari icyo bitwaye? Sha, urebye rwose kuba batarimo, yego bahari ni byiza, ariko ntacyongeye ndi kubona cyabo, kubera ko n'abahari usibye umwanya muto bafite. Nko kumbwira ko ufata iminota itarenze 30 ikaririmbamo abahanzi batanu. Ni ikintu kigoye kandi nabo muri bo harimo abafite izaba z'amatora zakozwe uyu mwaka, n'indi myaka irahari, ariko usibye kandi ikindi na Romaric usibye no kuba wenda Intore Tuyisenge na Senderi batanahari, n'indirimbo zabo ntabwo ngiye kuzumva. Hari igihe umuntu aba atanahari ariko byibuze akaririmba bakagashyiramo, kumva rwose karakinwa cyane. Ubu indirimbo numva ni ya Bruce Melody na Bwiza, n'indi hurimo n'abahanzi benshi, izindi ni izindi usanga abahanzi banazikoze badahari, ariko iridinze ni indirimbo yitwa Ndandambara na Perezida Paul Kagame ubwe asubiramo kenshi iryo jambo, umva ko indirimbo nawe ubwe akunda. Ntabwo nk'ibazo y'umuhanzi wayiririmbye kuba indirimbo nk'iyo yagerageze no ku umutima wa Perezida akayimenya, uyu muhanzi bite? Nicyo nkomeza kwibaza, n'ingira Imana nzahora nawe numve icyo abitekerezaho. Gusa we aba hari ku masite ndetse aranaza akaririmba. Araririmba Ndandambara? Araririmba rwose, abakubita amavi hasi yeguka, ateye nk'icyuma uyu mugabo wagira ngo sinzi aho akoreye siporo. Ni sawa kabisa. Ndumva ari ibyo ngibyo. Hagati abona Babu yagarutse mu kiganiro, waje adahari, none nawe yaje udahari, ngira ngo wamuha ikaze nawe. Morodekayi ni ukuza itama wariringanije wa mugabo we, ni we muntu mbonye ukatiwe igihano gitashoboka, ibihumbi 50 bikumajemo iminsi ingana gute? Ntabwo cyari ikibazo cy'amafaranga. Yazawe ibihumbi 50 umusasazi ujya ku rukiko yaranga, ndayakura he? Esanse ijya ku rukiko yarangaye ku rukiko gusa se umurage no muri pariki. Ubu rero gahunda yari ni ukujya tubyaza umusaruro impano zacu,
Yuruje Kigali Universe uje kurwana inenje kurwana mu kabari bakana gufunga se. Ariko ntago ari mu kabari. Mike Tyson. Ntago ari mu kabari ntago ari mu kabari. Ariko ko na ChatGPT bize. Uzambera manager se? I'm not going to be able to do it. Arakoze cyane rero Mirene ku mwanya we no gukomeza kudukurikirana uko bimeze izi campaign hagati ngaho rero tunababwire nkuko komisiyo y'igihugu y'amatora yasabye abanyamakuru gutanga umwanya ungana ku bakandida bose yego abandi bakandida nyirango twari twabageneye ibyumweru byashize ubishyiga iki cyumweru nacyo tukigeneye umukandida wa RPF utabonetse kubera gahunda z'akazi ubwo ngubwo n'abandi bakandida rero nabo tuzagenda tubagarukaho ikindi gihe abazaboneka kandi ibyo ari byo byose ubwo kuva twohereje mugenzi wacu Irene kuri tele ashobora kutuzanira interview cyane inshallah umuntu muhije yayizana ashobora kutuzanira interview sa hagiye yabone kudusha twinshi ikindi kintu yanavugagaho cy'abahanzi umve ko atajya ata focus abari entertainment nk'umunyamakuru entertainment ni kiganiro cya entertainment Sunday Trace Life yego bi usibye kuba abahanzi wenda ushobora kubarebera kuri RMC cyangwa RMC udakurikirana cyane bijyanye na entertainment nubashe kumenyana amazina yabo ariko ibyo ari byose kuri gahunda babanditse kuri gahunda ntekereza kuba banditse cyangwa wahawe cyangwa ugasanga kubera gahunda inyuma oya ushobora gusanga bari abahanzi bamwe muri bo bari kwitabira babikorwa bagendeye kuba batumiye tuvuga urugero gasanga Melody niwe watumiwe bwiza kuko yakoranye indirimbo na Melody akaza nawe kuri stage kuko sinekereza ko utegura watsindi isoko akaba ari inshuti na Melody akaba ari wishyiraho gusa ari inshuti na bwiza cyangwa nande akaba tabasha kujustifya mu mapuro ukuntu bose ukuntu abo bantu bose baje mu ariko amafaranga bakabaye nibyo aho uhita wibaza kindirimba ari yabwiza wenda nawe ni turufu yashatse yo kugira ngo nyina zabo ayibonekemo great ukavuga ngo reka bwiza ni umuhanga urumva afashe impuzomba aravuga ati sha Senderi nadahamagarwa umunsi tari mu bisanzwe azahamagara mu kintu kirenze ngo basendere bisize insera ngikintu kitarimo ngo amafaranga mbese nta mafaranga arimo mbese nayo arimo guharwa ntabwo mvuze ngo ntayarimo umuryango ntabwo wabukanyije ntabwo mvuga ngo ntayarimo ariko umuryango wacu ntabamamye bamubona nanone mu bimenye nuza n'ubuhashye ntibikunde ari umuryango ni umuryango da nese bakubwira ngo kubura hari ukareka mu wanyu mu rugo gusa nyoko yakubwira ngo nterere ipasi cyangwa so ukavuga uti nangahe ariko none se ntagaga bagomba kunanirwa kwishyura Minerval none se Minerval yamunaniye none se yamunaniye niyishyurwe ujya gukora ibitaramo hanze ikibuga cy'indege waracyubatse narayubatse ujyahe ibyo bikorwa remezo warabyubatse narayubatse murashaka ko ari ndubishyura twishyura iki se wishyura abahanzi umuryango kandi ari waba ari mu rugo nibakoremo bishyura bari abahanzi bose n'abanyamuryango none ntindutare mu nyamuryango muri bari oya si itegeko ariko n'abanyamuryango kubushake wenda Melody we naramubonye mu nama y'abahanzi eh nabwiza yararaje se Melody naramubonye arahira kabandi twabo oya ntabwo namubonye arahira se pita Nago rega kuba mu muryango binasaba gusa kurahira. Uwo bisaba kurahira. Ku muryango wa RPF cyangwa n'uwo wose yiyumvamo. Oya. Atararahira rero ntagaba barwa mu muryango. Kurahira ni ukwemerwa byemewe n'amategeko.
y'umuryango n'amahame n'amahame nibindi ni ukanabaruka n'abaruka wagira n'icyo kurikirwaho kurikiranwaho ariko hari umuntu ari awimvamo ko ari umunyamuryango na ukora bigira umunyamuryango n'aga ari umunyamuryango harabona bakunda umuryango w'iwanyu ariko batawobarizwa nange niyumva nk'umunyamerika Yewe abantu bose biyumva ko ari abana banje n'abana banje n'abana Oya nyine wowe n'uko uzibyo wakoze n'uko uzibyo ibyo ugukora Ese nabari umuntu abanje n'abavandimwe n'inge wabikoze Oya wewe birasobanutse n'inge wabikoze Urumva icyo nakubwira ntago mu muryango wagakwiye kuba wishyuza Ibyo bintu murimo kuvuga by'imisoro ntacyo murayitanga kugira ngo ikorwe ibikorwa remezo ikorwe ibikorwa remezo ntago imisoro muyitanga kugira ngo bagaruke mu mufuka Peter baretse umva amafaranga twavuga niko kugaruka mu mufuka kwayo Babu ikibazo cy'amafaranga twavugaga wenda warufunzeho gato akankwibutseho gato ariko nawe wimbwira ko nari mfunze oya ariko reka nkanyuzemo oya ndashaka ko nkanyuzamo Ejo bundi byo gufunga muzabona kuri kariyeri yose mpaka ariko reka nkubwire reka tuze gukora interview y'ibyamara wenda mbere y'ubukwe n'urupfu indi major event yamubayeho ni ubukwe buri uzabukora ubukwe ubuhezi ariko wowe n'umugore wawe muzature hafi ya station ya police kubera bazaje baramba mfunga se kugira ngo ntitukabagore ahubwo ajya bonu watakira ajya bonu watakira ingumi nizo oya ariko sha aho ni imana ibera imana ntireba nk'abantu Peter nje nditonda urukumva kuburyo byageze kurwega abantu bazaga kunsura bakavuga ngo waranyoheje ngo wewe kuri mari wa wito ngo ni unyigisha kuburyo ricyo ariko nda turaza kubigarukaho nanabikiriyaringe babu ndashaka tuza kubigarukaho tukiriyaringe ikintu cy'amafaranga nukuvuga ngo bari mu nama ejo bundi ndumva ni inama yatangizaga ibikorwa yabaye kwa gatanu yatangiza ibikorwa byo kwiyamamaza ku muryango wa RPF komiseri ushinzwe ubukangurambaga ni minisitiri n'ubundi w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Dr. Utuma twishimye Abdallah ko numvise umwuka ari muke yaravuze ngo indirimbo 150 zose bamaze kwakira zakozwe ku bushake cyane ndamukotira ibyo nibyo uretse nibyo none urambwira ute ko umuntu akoze indirimbo ku bushake atayi performing ku bushake aha yabikora cyo kikaba ari cy'amakuru avugira ngo sende nabagenzi be ngo bari mu gatsinda babuze ubushake se oya uretse uri bukubushiza tujya mu nama n'ubwo twa y'abahanzi na ministeri y'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Bare abasore ngo bakije umuriro kuri ministre anabasaba imbabazi uruhame mu nama cyane yari ntituzongera narimo mu mbabarire mbasabye imbabazi ntawe nzongera gukoresha ibihangano byanyu nta nyungu nta kantu bari ndakwiriye yacuranzwe ndi umuhamye yacuranzwe yes ndayumvise nabonye na tuyisenge ndayumvise ese tuyisenge nk'umuntu uhagarariye ibintu abahanzi ntago nawe bamuhisemo nawe nabonye kandi njye nabwiye ari umukundi nuhitamo igisupusupu Turaba tukubonye yajemo se gisupusu ah namubonye yarariyo n'indirimbo ye nca n'umuduri tukubonye oh ariko gisupusu parakubita mu muturage yakumerera nabi kandi byo ntago byamwimisha akazi ntago byamwimisha akazi kuba akora n'umuvugizi wungirije wa akazi cyangwa ni ugukorera umuryango ubushake ese uziko na wa mugabo mu rundo ejo bundi aririmbye contre ariko mpayimana we nta muryango wagira mpayimana se sinyira ngo se ngo waje ngo mama we na murumuna Ase gimenu useka ngwele ngwele wabaye ari ye mamarishije kumva ni nyabihuni he umuntu waciye yamamaza ngo yabonye nakaka mikrofone bavuga ngo bari kakiriho price megafone batwita megafone kandi niko sky twa afite muri gitaramo cyayo kare ko kaga papuro k'igiciro ngo bari bakiva kwa gore kare ya kamikoro bakita megafone niko kamaro na sky twa afite mu gitaramo cyayo nibo rero ubwo bagiye kumwamamaza Ni kirehe ndumva ari kirehe yaraye. Fabio sinzira shaka ko afite amafoto y'ahantu byabereye. Yego. Urebera ukarakara. Akakubwira. Wazibonye. Akakubwira ati twebwe ntago rwose burya umutingito w'intuza. Uyirimbura se? Abantu bakavuga bati kwari imibare ivuga shaka. Oya ariko wasanga bazana mutora. Cyane ubushize uziko ari wabaye umukandida wa kabiri wageze amajwi menshi n'ubundi yaba yarababwira ati bibera ku kibuga biragaragara ariko ibibera mu cyumba cy'itora nawe ubuhari cyane ni nabyo cyane ariko yanavuze ko akeneye iyo transparency ndumva ari Habineza wabitubwiyeho uvuga ati dukeneye natwe kugira indorerezi n'abanyamakuru bagera hari ahantu bibera cyane ariko indorerezi zose bazihari ariko oyapani indorerezi gusa ntuza RMC so itangazo rivuga ko abanyamakuru bishaka gukora mu matora no ku biro by'itora bagomba kubivuga bakabafasha ndetse bakaba bambaye ikarita y'itangazamakuru kandi ni valide
iri valide kandi bakirinda no kugira imyambaro y'ishyaka irya ari ryose bambara bambara none ko nabonye ku mbuga byuzuye none urumva abanyamakuru bambaye imyambaro oya oya nako ndivuga imyambaro ndavuga urumva ndashira umwambaro oya ndavuga kugaragaza amahita mwavugaga bya etika umora abanyamakuru ati ushobora turi kuri ruhande turi kuri ruhande ushobora kugaragaza uruhande uriho utari mu kazi tuvuge Instagram account yawe ni yawe iri personal utari mu kazi nuvuga ngo ikibi nuko wayishyira ku yisibo igitangaza makuru none se ngiye nabuga gute ku ruhande nk'urugero ahantu bagiye mbona indirimbo yange yakamejeje urumva irajugumira ijugumiza ruhande Ebisaho nawe yariyeho. Ubwo se wamwe. Nawe yariyeho. Ya yariyeho. Asabita gaya hari ku muryango kwa rwo. Mutungo mu byubwenge se nawe urabutanye. Aha. Urumva no kuba yacuranzwe ni ishema. Cyane. Yabango wishimye. None se nta byani wabo wibagirwa mu muryango. Yirego. Ari umugabo utwandikiye. Abahanzi bamwe bari gukora mu kwamamaza abadepite ba RPF. Ari umugabo mu Rwanda bavuga ngo yegwe yamubyaye irangwe rutwa ni yavuye. Buretse waje ukije yarumva je bune numvishe mu ndirimbo y'umuhanzi abwira mugenzi we. Ngiyo papa wabaza kumenya ahantu kura hite. Yari kwambara kapote. Yari kuyambara. Yari kwambara kondo. Ndoza asigaye mu. Agiye kukubyara. Amafaranga arimo nka Senderi hari akarere yaciye 1 million mu kwamamaza abadepite ni by'umuntu yaratwandikiye yuko hari abahanzi bamwe bari kwamamaza abari kwihatanira ku mwanya w'umukuru w'igihugu abandi bari kwamamaza abadepite baba ba RPF n'aba abagize yego n'aba PR ndetse n'aba kandida b'abadepite n'ubundi bigenga ku giti cyabo yego eh bahawe ibyo biraka ngo bwiza bashobora kuba bafite ikibazo n'aba MC oya se Eh hanyuma ari umuntu unyandikiye Peter urukumva kae no umuntu ba muri showbiz cyane eh numwe mu bantu bafata amashusho kandi babahanga sibyizwe ndako ari bwoma ko mvuga izina rye ari no mu bantu bakwakiriye abahanzi kwari ufotorize excellence abahanzi bamwe bari gukora mu abahanzi bamwe bari mukora mu kwamamaza abadepite ba RPF mu ture dutandukanye mise mubaza ngo barahembwa arambwira ngo yes ejo nago biratangiye ba RPF nago baratangiye yego ahita mbwira ndamubaza ngo barahembwa arambwira ngo yes habaye inama y'abahanzi n'aba DJ batandukanye hari byo bumvikanye no muryango burumwe kugitike cyangwa collective ni burumwe kugitike eh melody nabwiza baka bafite uko bo babyumvikanye ntaga bisobanuye ariko icyo nzi nuko no free there is no free food anyway kandi petro yakubwenga ibintu byo kwigira kinaza mu muryango aha babu n'ubuje utahindutse aha n'ubuje utahindutse aha ngo ntazongera kuvuga kuri inde there is no free umwe mudushya twabaye mu kwiyamamaza eh duherikire he duherikire kire ariko ko hashaka cyane nananutsera ku muntu ari kwandika ngo arabona naje nananutse uzu kuntu hashaka ubwo niba yarajyaga pima ibiro byawe yakurikije yarajyaga mwambika noneho uzu umuntu uvuze ko nanutse se yitwa bugufwa kuri bonetique bonetique uri muraza muri quartier ze zibikanka bigenda natwe tubiye ubukomeze uya nako narutse guys wabonye uriya mugabo watwaraga moto kwimapina kuwipine rimwe na kumapina iruhande rumwe cyacyacyacya irenagiye tutamubajije ibyuko ndumba yamusabe kwirukanwa nashatse kubikwibuka kandi niyo mpamvu namuguhaye ngo akwakire iby'ikiganiro niwe byarebaga nge na n'uyu kuko tumara igihe twari bakibya nk'ibyo amatora sibyo none nge ngaruke wowe kuko ugarutse mu kiganiro cyarahaye ngaruke mvuga ngo bari kumusabira kumwirukana yes ngaruka ati kwibintu bimbaye ho wamwirukanishije ari wowe yahamagaye hagera harya cyagihe so wowe wahamagaye wamwirukanishije harya cyagihe nuza element afata ijambo akavuga ko yakoze food de toi bavuze ko ngo ahuti inyo hatumyeshye ngo ngahuti inyo hatumiki okay Watumere menti. Oya babu nagari wowe. Naga uhangombwa ari wowe. Babarira. Watumiki musazi. Wowe ambawe rukambira ukantu ni wowe. Iyo jambo bahita banyamburi karita. Watumu musazi? Oya. Babu. Nta muntu hatuma. Babu. Wigirayo. Ubwo nyine nubwo ntazi ibyo ari byo ari kugura icyo kuva tugutumye. Nago nero nagiyeyo nanjye niyo mpamvu nari.
umuntu z'ibyo bintu abitubwire ko ngiye ndumva ngize amatsiko eh bautinyo atumiki oya tuzakimubaza ikindi babu ma nimero yawe ngushirireho 25k ndakibitse mu buryo bwo kugufata mu mugongo urumva abandi bana ibintu bari kuvuga natuyoreza kanimero se babu ma nimero yawe ngushirireho 25k mu buryo bwo kugufata ahubwo muratuma yongera gusubira mu mirwano none niba umuntu arwana bakamuha amafaranga ubwo aracogora ari umuntu wambajije nganyumvira amashari yawe 25 katari urugo tugiye gupfa kucyumva ko batayaho amamangaye ndagwa mo kibiri none se ari ngumi wigeze none se kutangiye kuyabarira nawe wakoze iki nateye ingumi iramero amen ari yanditse kuri WhatsApp ya boss eh ni yanditse kuri WhatsApp ya boss ari kwandika kuri YouTube niho yanditse yitwa Irene Rafael Yasin yanditse YouTube yandi ya The Choice The Choice se Irene nyandikira kuri Instagram nitwa Babu Rwanda none se kashaka kudukuramo nanyandikire kuri Instagram nitwa Babu Rwanda muhe ni mbere uri nkanka nyirayo ibintu by'ikiganiro nukaje ubifata person basi natwuduye byacu twese neze mwashakaho birindwi na usiganane bigende okay se nta kibazo dupfuye amafaranga ataranaza nta kibazo wowe urafata 10 Yego, njawe nange 5 na Irene 5. Ahubwo muri 25 bagiye kumpa igihumbi ndibo bahemura kimaze iki? Yamaye. Njerekana nakugarura. Muragisha muragikoresha iki? Ukangende nkugarurira. Rata nyandikira kuri Instagram mite ngwereza nimero yanjye. Kiretse nimba nabandi bashaka ku. Ari abigeze seriye. Vincent arayacyura. Yagwa amafaranga ukayanga umurugize umutima mwiza mu. Umva ikindi kibazo uri bwandi kubika tuzabaza Irene ubuta. Irene hari umuntu wamwemereye hano amafaranga amadorari 700 n'abandi bajya bamwemereye. Hari umwemereye n'indi jana. Hari umuntu wamwoherereje. Ubwo bimaze kuba bingahe? Bibiri. Babu ibyo bibazo byandike. Babu nakubeshye ubu mise nteka inyama kuko twishe abakunyaze rwose. Babu again welcome. Ahubwo hari ikibazo. Zirye kabisa. Mugari tuvuza udushya ndibaza. Babu. Ni wowe nabonye bari guha keke. Yego. Bacye gufungura. Yego. Nusira keke yasembereza bi. Yari so welcome back. Ni welcome back to. Kwaenda shaka kuzakubita umuntu ngumi nkareba ko mfatwa neza kuri. Nirese bafashe neza. Ewe. Gufatwa neza. Bita gufatwa mpiri. Ariko nabonye abakobwa bakurikiye umukandida w'umuryango. Ko bariyo. Nabasheri nabafiance ariyo niko babivuga. Baba fiance baturukiyo abahita ngo iki hano hirye Ethiopia gatoya eh Michael eh baba eh bana na mama Kenzi bose bari bamanutse mama Kenzi bose hamwe na Kate bashabe Kate se yagiye yo nabonye mu mbugaze kwirebera oya oya bashabe kuri cyereka niba yarazijyanye nazo nkwereke na ka video ubwo wende niwe mubonye mu muhanda yifotozanye imyenda gusa oya nako karahari ariko hari nakandi cyane ugashobora kuba yagarukiye hafi rero Yakorukiye ha. Ugatabiboye. Yabonye. Eh. Ari mu ndahere cyo rwa mu kandida wowe. Irene mwa numvisha ari umukongo w'umani wakoze akaririmbo. Allez voter. Voter. Voter, voter, voter. Ubonye mu kandida wacu bono kagame. Ibintu by'ibanze byereka tubiye. Ibibazo warumbwiye kuri Irene ngo ni ibihe. Warumbwiye gufata mu mutwe. Bibiri. Bibiri. Kibazo cy'ambere. Yego. Kirakira kite. Irene. Niwe bangambani ngo ngende urabimaza biri person. Yego. Fungwe bakunzi. Bakugarure. Ariko yari yasinzira ngo tubimubaze. Ikibazo cyakabije. Agaruka ejo bundi. Cyumweru gishize. Yego. Ari abantu babiri bamwimereye amafaranga. Umwe $700,000. Undi $100,000. Yo kuyakoze iki? Yo kugaruka. Yo kumwifuriza ikaze. Oya. Bavugaga ko umushahara we hano ugoranye. Eh ari umuvolontaire kuri. Abantu rero barakusanyije kugira ngo abone umafaranga y'umushahara. Eh bimera ko ni hafi kamiliyoni kamanyarwanda. Ngenza ya mwihembere. Abakinyi ba Rayon Sport. Eh nkabiri abari gukorera Kenya. Kubaza uti warayabonye. Kugira tumenye ko tutabonyeho. Yego. Yego. Ibibazo nzabimubaza. Ibibazo bibiri ubitubikire. Ariko cyambere sinzi niba utagihinduye. Ngiye cyambere narinzi ko ari ukuvuga ko ahora agenda agaruka dumba yavuze. Oya. Yavuze ibyo bamubajije mbere ubwo ni bitatu ngomba gufata. Uhora agenda agaruka kuba yaranyirukanye yaramfungishije kugira ngo bamugarure no kuba baramwemereye amafaranga nimba yarayabonye. Nibyo ngibyo. Nibyo. Peter tujye mu nkuru ya Babu. Amasaha ari kuguruka. Amasaha arimo aragenda. Nkuru ya Babu. Ni ndende? Urumva ukeneye nk'iminota ingahe? Inkuru yanjye. Turashaka kutujyane mu maranga mutima. Inkuru yanjye ni ndende. Urari dase bibura cyane bimwe byawe. Aya, ntago ndiburije. Amarira ko bari mu kazira. Nyaha. Nawe baramukarimo se wariza ya. Kukarimo se wariza ya. Akahese.
Ese jugumera ni iriko jugumeza rubanda hariya ubwo warize iki? Akita ku cyumera ari. Yase shako ari urwara rutoneka ibisebe by'abantu. Gumena aka kano. Ah, ya bambira bataye kwa bugingo buri ya ni yawe. Kano ko urwara gatoneka abanze. Gatoneka abanze karabasha. Ngo uyu mugingo yayikwe ko. Babye takwishongora. Ishongora shanya bishongora. Ahubwe ariko n'izindi murazizi. Papa bati no umva ikintu baguba kwicisha ahubwo bati no nta yindo zabanuraga ahubwo reka baze ngo baze gato nabangiye mu nkuru yanjye kandi tutarayijyamo nkaye se nkabazwa iby'inkuru yawe kandi oya nagiye gukubaza abanyamakuru nabo hari inkuru nabonye umunyamakuru yarimo aravuga ati babu rero yishwe n'ikintu kimwe ati babu Peter afata Hennessy na baba agafata Hennessy ngewe se ngo inzoga Hennessy nyine ni ukuyifata ntuyinywe kucyumva ko byufashe byose ubinywa ubwo siyo telefone uri kwinywa ndacyasubiza mbese ni ikinyobwa oya ntabwo ibyo umuntu afosha byose ubwo se iyo baguhaye dedeti mu ntoki kisukika urayinywa dedeti sirasukika ifu dedeti ibinyobwa si makombe ni si makombe navuga si makombe se si makombe ni isukika niki si makombe abahungu nzabashobora Uzasima kumvira ko bagufunga dedeti ramwe abantu bashaka kundemera ko ari benshi se umunsi bagufunga bari uheriyo nkuru tine nari namwe dedeti umunsi bamfunga Peter yanwe dedeti sikuvuze abari ngi gukubitisha ingumi ze oya sikuvuze se uri kwivuga uravuze ngo umunsi bagufunga nari namwe dedeti se koko arafunzwe cyane urwenye sha narafunzwe muvandi amaye je manumva ntabyemera yatawe mu maboko ataraye ni atari mba numva ntabyeyi gusa ikintu gihari cyo nuko iyo umuntu afunzwe nka kuriya cyangwa agize ibibazo inkuru zivugwa zibari nyinshi buri wese abari kuvuga agufata ijambo uri kubibona ariko tukivuga n'ibikorwa remezo twavuzeho n'iby'amatora n'iby'abakandida bizeza abantu wabonye ko n'imisoro bwo twavugagaho ubuyobozi bwa Recording Academy bwasuye BK Arena warabibonye narabibonye kabisa possibility ko dushobora kwakira Grammy Awards Africa cyiciro cya Africa umwaka utaha 2025 yego byari byagiyeze kuvugwaho n'ubundi kamasezerano ngo yashyizweho umukono bakorana ntagari ubwa mbere bari baje bari bongeye kugaruka mu Rwanda kuri uyu wa kabiri bakaba barasuye BK Arena yatangiyemo ibihembo bya Trace Awards bikaba rero bije nyuma yuko Academy itangiye kugirana amasezerano n'ibihugu bimwe byo muri Afurika birimo n'u Rwanda binyuze mu kigo cy'igihugu cy'iterambere nabonye abanyegana bavuga ngo barengeje ingoye baragiranye amasezerano n'ibihugu biri mu Rwanda Nigeria Kenya Saudi Arabia South Africa Ghana Ivory Coast na United Arab Emirates uruzinduko rero rw'uyu muyobozi no gusura iyi nzu y'imyidagaduro ya BK Arena byongeye gutanga icyizere ko hari amahirwe menshi yuko ibi birori byo gutanga ibihembo bishobora kuzashyira bigatangirwa mu Rwanda cyane ko byagaragaye ko hari ubushobozi bwo kuba bakwakira ibirori byinshi bikomeye Harvey Mason JR akaba yaherukaga mu Rwanda muri Kamena umwaka 2023 uvana ingendo zikurikiranye yego namanya abanyega nabo bavuga ngo bashobora kuba bararengejwe amaso bitewe na standard ibikorwa remezo byaho ngo barabasuye ariko ntibyagenda neza kuko nyuma yo gusura BK Arena uyu muyobozi n'umundi wa Grammy Awards cyase Recording Academy itanga n'umundi bibihembo bya Grammy Awards bagiranye ibiganiro n'abarimo Umutoni Sandrine ni umunyamabanga State Minister muri Ministeri y'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi niba nibuka neza yego n'umwe mu bayobozi bitabiriye ibi biganiro bikanavugwa ko nubwo ari ibiganiro byabereye ahafungiranye n'abavuyita ngo mw'imbere byanitabiriwe n'umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'ubukerarugendo ubwo ni Francis Gatera niko bamwita Francis niba nibuka neza aba bayobozi rero n'abandi batandukanye bari muri izi nzego no muri zishinzwe ibi bintu ngo baganiriye na n'ikipe ngari ya Recording Academy bakavuga ko barangije gushyira umukono ku masezerano yuko u Rwanda ruzakira Grammy Awards cyiciro cya Afurika 2025 reka wenda dusoza urumva babo tujye ku mafoto ya trendinze ku mbuga nkoranyambaga
amwe namwe ubwo wenda narimo mvuga kubijyanye twavuzeho gato ibyo ibyabereye muri campaign ngira ngo dushya inkuru y'udushya twose twaza kwibashyirira kuri The Choice Live.